Ejene. Yes, nyakubahwa. Uraho neza, amakuru? Amakuru ni meza. Iminsi myinshi wana. Bana, iminsi aba ari myinshi cyane kabisa. Ijandike rero, manukana za ndani z'uyu munsi, dore abantu bari bagukumbuye cyane. Ntangaze. Tangaza. Ariko banza Kabisa. unkuntu nkundira abantu. Ariko rwose tubakunde, twembi tubakundane, eh? Ewana. Tangira usuhuza abadukurikiye. Ewa, nicyo nababwira nyine, ndabasuhuje cyane. Yego. Badukunde, banadukundisha abantu babo. Yego. Ubwo icyo bisobanuye ni ugukora iki? Nyine baradukunda. Yego. Bamara kudukunda, bagende babwire bagenzi babo nabo badukunde. Nabo badukunde. Nabo badukunde, bakanda agasubscribe n'agacomment n'akalike kugira ngo ibintu bikomeze bigende. Ya, ndetse bashobora no kutubwira icyo twazaganiraho. Ye, kugira ngo tunamenye niba n'ibikorwa byacu biri kugenda bitera imbere. Hari n'igihe umuntu aba akosa, agasanga biri aho ngaho, ariko iyo umuntu akoze agakosa gato kakajugunya muri comment, ukaba wijanditse ukagashyira muri comment, aho ngaho ikosa ntabwo ryongera kugaragara. Jene, hano hantu urahabona ute? Ewana, hano iyi view ni fresh. View ni fresh kabundo. Ewa. Abantu bayibonye ubundi. N'ishusho, ewa, n'ishusho, nta handi wakura ishusho nk'iri Ntaho. uretse Dore hano kuri ahangaha kuri Ejo Heza TV Show. Show. Nta handi wapfa gukubona kuri ishusho bya rwose biganiro ritari by'abajene kabisa, baza bijandika bakadutangariza ibyo bagezeho, uko bakora, n'ibyo nuko bategura ejo habo hazaza. Cyane rwose. Ewa, byose tukabikora duharanira kuzagira ejo hacu hazaza heza. Ejo heza kabisa, kandi haraharanirwa. Haraharanirwa cyane kabisa. Nawe baravuga ngo intore buriya ngo no mu nzira ngo z'inzitane yishakira. Yishakira inzira. Ugomba kwijandika ejo heza. Ejo heza. Tukahategura. Ejo hagomba kuba heza byanze bikunze. Uko byagenda kose, tugomba kuhategura, ubundi hakazaba heza. Cyane rwose. Ikaze rero, turagushimiye kandi twishimiye kubana nawe muri uyu mugoroba kugira ngo nyine dukomeze duhe abakunzi bacu ibyiza. Abakunzi bacu bakwiriye ibyiza rwose, nta handi wabisanga rero atari kuri Ejo Heza TV Show. Haya, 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 sawa sawa. Ciao ciao. Sawa.